Ubwo navuye i Bugande, naje asanga ntari ubukiriza, ari iki, n'udufaranga nazanye tunshizeho. Ngaho rero. None dore ubu ngubu ndagenda ngasanga iposho wapi. Iyi minsi ikibazo cy'amafaranga ni ikibazo. Ariko umuntu ari gukora. Uko bimeze kose, sha, naje gusanga u Rwanda nta handi hantu harurutisha. Nawe warukura hese? Ahubwo mu iki gihe turatekanye. Naraje nsanga umutekano ku mihanda ni imitekano. Cyane, wari twarabibonye. Amakamera, imihanda, inyubako, Oya, imiturirwa ni u imiturirwa. Rwanda rwacu rufite isuku, rufite umutekano. Uzi nk'ibyo bihugu iyo ngiyo? N'ishashi, yewe na biriya bambika abana, habya babyita Pampegisi, uzisanga mu muhanda. Iki munsi ubwo icyo twumva ngo mu mahanga nyine ibintu ni ubuzungu, ibintu ni uruzungu, ibintu biba biryoshye. Ibintu ni ruzungu nyine, uzarebe buriya abazungu hari n'igihe badakaraba kubera ko ngo ari abazungu, ngo bazi ngo barakeye. Yampaye nka. Ariko isuku bafite hafi ya ntabwo noneho. Bajye baza tubereke ibyiza by'Akagera. Areka, reka mubwire, ni nayo mpamvu baza baje gusura u Rwanda, ngo baje muri za Visit Rwanda, ariko bikarangira babaye bagatura mu Rwanda. Baza baje kurusura, bakarushima. Ni ukudukopera mbere. Batuyemo. Nta n'ibishya se ubona bakura iwacu bakajya kugaragaza iwabo, byibuze ngo ubone hari akantu k'impinduka? Ariko ubundi reba biriya bifoto byose ubona ku mbuga nkoranyambaga by'ingagi n'ibiki byose, bazikura se? Zirangaye ziriya nyamaswa ziza nka ziriya se bazikura he? Biriya byiza nyaburanga se babikura he? Ni hano. Nibyo. Aba baraje barabifotora, Ah. banyura bakabona nta kundi kubikora, biga muri ibi. Ah, nta mwanya, nta Gutekereza. No. Nawe ubundi sha, iyi minsi nyine ni ikibazo. Ngo twegereje amatora, ariko sha, umusaza ni ku gipfunsi. Discipline, ikinyabupfura. Ahubwo ubu ngubu n'akenda ko kuzajyana nagashyize mu ivarize kera. Njye noneho Ubu kazaba kari guhumura. Kazaba kari guhumura rwose. Njyewe rwose kazaba kameze neza, nzemera nzaza ntize ya pasi yawe, ngatere Rwose ipasi ni karibu, n'iy'umugore nta wanjye, kibazo. Tugende birakahora noneho tubere. Nibyo rwose, ni ukuzashyigikira igihugu cyacu. Icyo gihe inkoko niyo ngoma rwose, tugakora biriya rwose, nta kibazo. Nawe ushatse nakubuza. Bimeze bite se, chérie? Uraho, ndi kubona kuganira nabawe baba uri aho. Ntabwo wari Ko umuheruka. batakozanye mu rugo ngo muganire mu rugo. Yari ari kumbwira ko ari kwihuta. Turahura, ariko turagira. Ariko mwari muri hafi y'urugo, muba mwaganiriye mu rugo nyine. Chérie, najya kukureba, urabona ahantu amasaha ageze, ntabwo turarya. Turarya, ahubwo se bwo wowe ko watinze? Tuzana ago mafaranga rero. Ubwo ufite ibikoresho bindi se? Nyine wowe ufite angahe? Siza nayo ufite, ndiyeranje, suzi uko abagore urwaba ari ukweranja se. Koko wowe. None se wowe n'amasaha uko aba ageze aha ngaha, uzi n'abana wabyaye uko bangana mu rugo, n'ukwirirwa induru, nta mirimo. Ntakira ariko. Udufaranga gira tubiri vuba. koko. Ntabwo ariko se chérie, ntabwo uzi ko amafaranga muri iyi minsi yabuze koko? Yewe, ntawe baba. Yeranje nk'umuntu mukuru ariko. Ubu usanga wayeranja mu Oya, ariko ibyo kapfa kujya kureba ukuntu ndafaranganya. Ndabasura da, ndabasura. Uradusura? Ndaza kuhagera. Genda wiyeranje nk'umuntu mukuru. Ubuse. Ariko nawe urebe uko wabigenza. Aradusura kuri utu dufaranga tubiri, ushaka ukuntu ubigenza. Genda, genda nyine. Baba, nta kibazo, ubwo nyine uba usigaranye n'umugabo. Oya, ubwo ugiye Ndagusaba ahubwo cyangwa nyine n'ibinahinduka ndabimenya. Ugiye ahubwo ugire vuba vuba. Dore isari yasumbye isesemi rwose, gira vuba. Mwana, njye ndi kubonera gake nandahawe. Ibyana n'inda zacu, ubundi ko mumaze kuba bakuru, mwazajya murajya gukora mukuzuza ibyo bifu byanyu. Ana nawe ugire kuraburiza. Ubundi siko imbaraga afite nizo guhahira ibintu bingana nawe. Nuko n'isafuriya y'ijyanjye, nuko n'isafuriya. Nta murabyara mushoboye kureka. Nkawe uricaye aho, ntiwajya no gushaka ikiyede nk'abandi bakobwa, ubu n'amavuta ejo bundi Wowe ko arashira. ntacyo ukoraga se? Mama. Uzambere urugero nawe uza kugikora. Gikora se? Ntafite umugabo, nawe uzashaka umugabo aje Nanjye araguhahira. ngenda kumurongo. Ah, sasa nzabona agukuye aho, n'ubu uzabona uzamuzana, tuzeranje tumushakire inkwano, urabona ko nkuriya. Ubwo washaka umwuko da. Ubundi ubwo wowe uzashaka umugore mubane mwubakera. Nawe mu kanya aravuga ngo aje gukomba isafuriya za n'umwuko. Umwuko ni uwanjye. Maze mukabura ibindi mukamenya gusebya se. Ariko uzi ko muko mungana gutya ari siko. Iminsi ye. Data si Like father, like son. Like son, like mother. Nako like news. Ni ukuvuga umwuko ni urwanje. Umwuko data yawubaho. Nugura ifu tugateka ubutaha niwo nzawuha. Shoteka vuba rero ushaka gusoroma izo mboga umuntu yirinde. Umva washanuka. Iyo umuntu akeneye guhaga yuzuza urwo rupfu rwe, ajya gushaka ibyo kurwuzuzamo. Nanjye nakubwiye ngo utabyara. Ngo washyizemo umunyura. Cyakora nuko namenye ubwanjye nkababyara muri babiri. Iyo ndenza babiri nako zasara. Aho yewe muri n'ababyeyi Umva b'ibisambo. ngateka manze narire murarya igisigaye Ababyeyi kuko ntabwo b'ibisambo gusa ntabwo tujye tungana gutyo, ubwo uragiye kugenda wari umutsima ungana nk'ibyo ngo nuwose ngo nuwo papa umuntu umuhereza agatsima kataranamuhaza ubundi buranatetse. Ibyo byose nsigaye mbisiga iswa yatinda kuza kubirya nkasanga mwabinoshaguyeho. Ariko nyamara mama igihe nubwo muri kukubwira hari umuntu uza akiyibwira. Nawe sinagushira amakenga. Ubwo nimba atari wowe ni papa. Ko muri babiri. Ahubwo uyu mukobwa nta burwayi ufite. Ifaranga riryoshye akaza kubyibase mba mbitekeranye. Nyamara mama cyangwa kugira ngo ntabwo nyine ntabwo ari mwe rwose. Aha, none se niba nabyo kuba twakoze nawe ntubikore n'uyu nabikore mu tubamo turi abantu bangahe? Si abana bane? Kuki se atari mwe mujya inama yo kubyibaho? Aha, ntabwo umuntu azajya anabikorera n'icyo. Ufatwa ko waragukanuye amaso wagira ngo fata. Nawe ndebere yarangije gukoma inkoko. Do hakurya ikizandira mu nzu. Cyakora kubyara abana bameze nkawe ni uko uri guhusha. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah. Agiye kugenda ahereza papa umutsima munini, twebwe aduhereza gatoya. Kugira bigende gutyo nta kuntu twagenda tugahita tuwiba. Ngiye atari isafuriya. Ariko upfa kumenya ko nanjye ari byiza n'ibitekerezo ukama nanjye uri amazi. Uyu ugomba nanjye kuba uri amazi. None se mama urajya gutumoga ryari? Ko amasaha Kanda habe ikidodoki hano hepfo turarisha buri mutsima. Dore dore ntimuvaho ko wabona ndenze mukajya tujya hehe se? Turaguma hano Na n'ubu umwuko uratangira uko ugomba gutya. Muramenye. Sawa. Wabona kugera ngasanga mwagahanaguye. Nyura hariya. Twagiye kwicara. Nyura hariya. Nanjye ubwo mwaka ariko ntunyine utabona Ntabwo ageze ukawutwara wenyine. Sawa. Ntabwo ndagutya. Soko ni ibidodoki ndeba ari byabuze. Ngende maso. Ikidodoki ko ntabwo bikiri ya muga. Uyu mutsima se kuwikora ujyanye? Ese nabonye watinze guhisha rwose, numvaga isari yasumbye iseseme. Ubwo se Dore nari nkuzanye umugore umutsima mwiza nguze. kugira ngo byibuze ubukuyeho ubwanjye mbe ndi kure. Abagabo Kuko bo muri watinze guhisha nawe uragenda iherera iryo nzara yisha abantu nawe Nuko se uratinda. ni ngo urwawe n'imboga zigashuka akenera kurya Oya, mugore mwiza. n'abana wabyaye bangana kuri kugira ngo Isari yasumbye. Cyakora kamve kugwaho gatoya akibabura kandi utegereza imboga. Karamara iki? Kakumara iki se n'abana baba ntibahoze bari kugwira? Umugabo azamera nk'abana ugiye kuganira n'abandi bagabo. Wama kandi rwose Baba Proof.